Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be iby'ihindukira rye agira ati, nuko rero murabe maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziraho. Murabizi iyaba nyir'urugo yamenyaga igihe cy'ijoro umujura azaziraho, yabaye maso ntareke bamupfumurira inzu. Namwe rero nimube maso kuko umwana w'umuntu azaza igihe mudakeka. Mubirebye, ninde mugaragu w'indahemuka kandi uzi ubwenge atari uwo shebuja yemeye gushinga abo mu rugo rwe kugira ngo ajye abaha igaburo ryabo ku gihe gikwiye? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azagaruka agasanga agenza atyo. Ndababwira ukuri, azamushinga ibyo atunze byose. Naho niba ari umugaragu mubi wibwira ati databuja aratinze, maze agatangira gukubita bagenzi be akarya akanywa hamwe n'abasinzi, shebuja azaza umunsi atamwitezeho no ku isaha atazi, amwirukane amuherereze mu gice cy'indyarya aho azaririra kandi agahekenya amenyo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, mu minsi ishize twagiye dukurikirana inyigisho Yesu yagezaga kubigishwa be ndetse n'abigishamategeko n'abafarisayo. Yesu yagiye agaruka ku buryarya, ubumyi n'ubwibone biranga abantu, bikaba bibi iyo birangwa cyangwa se bigaragara kubitwa ko bakwiye gutoza abandi imibereho n'imigenzereze iboneye. Yagiye abibutsa ko bagomba kurangwa n'imibereho yihatira guhuza ibiri ku mutima, ibigaragarira amaso y'abantu, ikiri ku mutima kikigaragariza mu ngiro no mu mibereho muri rusange. Umuntu ntihatire kurushaho kugaragara neza uko abantu bamubona, ahubwo uko abantu bamubona akaba ariko n'Imana imubona. Uyu munsi rero turasabwa kubaho mu butungane bugomba kuranga abana b'Imana kandi tugahora turi maso twiteguye ihindukira rya Nyagasani Yesu. Mu ivanjiri y'uyu munsi Yesu araca imigani ibiri. Yesu yaciye intumwa ze imigani ibiri abasaba guhora bari maso ndetse anababwira ko batabaye maso hari ibyago byanabagwirira, ashingiye kuri iriya migani ibiri nyine yari amaze kubacira. Ibi bikatwereka ko abantu tugomba kuba maso tumurikiwe n'Imana ikatumurikira mu nzira yayo tukayikurikira. Kuba maso rero ntibibe guhangayikishwa n'ibyegiye kizaza, ahubwo bikaba guharanira ubutungane. Mu mugani wa mbere arifashisha ishusho kumujura ati, iyaba nyir'urugo yamenyaga igihe cy'ijoro umujura azaziraho, yabaye maso maze ntareke bamupfumurira inzu. Uko uwo mujura azira igihe kitazwi, ni nako Nyagasani azazira igihe tutamukeka. Kuri uyu munsi rero turasabwa kutirara, ahubwo tukaba maso. Turongera kwibutswa ku munsi w'ihindukira rya Nyagasani utazwi, akaba ari nayo mpamvu dusabwa kuba maso kugira ngo atuwe umunsi utazadutungura. Yesu araduhamagarira kutirara ngo tudamarare nk'urya mugaragu mubi tubona mu mugani wa kabiri, uriya ubona shebuja adahari agatangira kubangamira bagenzi be
akabagirira nabi ndetse ntite kubyo shebuza yamushinze ahubwo twasaba imana kuba nkuriya mugaragu mwisa uriya mugaragu umenya kandi akita kubyo shebuja yamushinze abantu nibyo mu rugo rwe natwe rero mu buzima bwacu turasabwa kuba umwe ubutungane turangwa n'urukundo nkuko no mu isomo rya mbere twabyumvaga hari abo tubana hari abo duhura nabo haba ku mirimo aho dukorera aho dutuye abavandimwe bacu abaturanyi ndetse n'abo duhurira mu nzira aho tugenda aba bose twakwibaza uko tubabanira twakwibaza se niba tutababanira nk'uriya mugaragu mubi ubanira nabi bagenzi be ibi rero byadufasha kuzirikana nyine uko tubanira bariya bose uko narimaze kubavuga tukareba nimba tubabanira mu rukundo urukundo ruranga abantu bose abo umuntu agenda ahura nabo ati adatoranyije babandi yumva ko bamugirira neza gusa ahubwo abahura nabo bose bose baba bazi n'abatazi Pauli numwa rero mwibaruwa ya mbere yandikiye Abanyatesaloniki araduha inama twakurikiza kugira ngo tugenze ko Yesu ashaka urukundo rwa kivandimwe rugomba kuranga abana b'Imana bahujwe n'umubyeyi umwe ariwe Imana nirwo natwe rugomba kuturanga urwo rukundo rero ruranga ntirubaranga ubwabo hagati yabo gusa ahubwo ni urukundo bafitiye abantu bose ni urukundo rwita ku bavandimwe kandi rukagera kuri bose urwo rukundo ni rwo rugomba kuranga ubwo ubuzima bwacu natwe ukwemera Kristo no kwakira urukundo rwe rukigaragariza mu buzima bwacu kandi urwo rukundo rukatubera intwari ikomeye yanatuma dutsinda amagorwa impagarara ibigeragezo tukabasha gukomera tukabitambukamo nk'abemera uwemera Kristo wese urwo rukundo afitiye Kristo rumufasha no kubana na bagenzi be rukamufasha no gutsinda ibigerageza agenda ahura nabyo nkuko nazira ntumwa mu bibazo zagendaga zihura nabyo amagorwa yose bahuye nayo urukundo bakundanaga hagati yabo ndetse n'ukwemera bari abantu bitesano n'iki bari baragaragaje nuko babahagaho ubuzima bw'ubutungane byabateraga imbaraga bakabyishimira ni nabyo banashimira nyagasani bavandimwe rero ukwemera n'urugendo rw'ubusimi nta muntu ugomba kwibwira ko yashyikiriye ukwemera byuzuye habaye hari uwibwira ko ari inyoza mu by'ukwemera yaba yibeshye dufashijwe n'isengesho tuzashobora kuba amaso tubashe gutsinda ibidusinziriza n'ibituremereye bitubuza guhanga amaso Imana yo muri ruboneshereza intambwe zacu kuko byose tubifashwamo nayo isengesho rero rizatubera urufunguzo rw'ibyiza byose twifuza mu gusoza tuzirikane ku butungane tugomba guharanira dutegereje umukiza tureke Imana itwigarurire tube maso kandi twirinde imitego y'umushukanyi uhora ashakisha uko yaturangaza akatuyobya inzira nziza Kristo atwerekezamo